Yesu ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Nejejwe no gukomeza kubabwira amateka y'indirimbo ziri mu gitabo cy'indirimbo zo gushimisha Imana ndetse n'indirimbo z'agakiza. Reka tubanze dusenge twiragize Imana kugira ngo ikomeze idushyigikire. Mana yacu ndagushimye, ngushimiye kuri umurengezi wacu, ngushimiye kuri Imana y'amahoro, ngushimiye kuri Imana yumva gusenga kwacu kandi ikadusubiza. Ujye udusubiza Mana twagusabye, hari n'ibyo ukora Mwami tutagusabye kuko ubona ko tubikwiriye, kuko Mana isi n'ijuru ni ibyawe, n'ibiyuzuye byose ni ibyawe kandi n'abantu n'abawe. Niyo mpamvu Mana ari wo tugenera imibereho yose. Turakwinginze no Mana kugira ngo iki gikorwa turimo tuvuga ubutumwa mu buryo bw'indirimbo, n'ababyumva bose Mwami Imana yacu bafashwe n'izi ndirimbo, kugira ngo Mana ubugingo bwabo burusheho kubakika kandi Uwiteka babizuye umwuka wera, maze bakomerere Mana muri uru rugendo kugira ngo tuzagire iherezo ryiza. Turagushimiye kuri bane natwe dutangira, kandi Mana ukaza no kuyidushyikira dusoza, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku mateka y'indirimbo ya 99 mu ndirimbo z'agakiza. Ni indirimbo yitwa Nshatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu. Reka tubanze turirimbe, hanyuma ubundi dukomeze tuganira. Nshatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu, cyangwa se ngo nshidikanye kugukurikira Yesu. Umurimo wanjye nuwo kugukurikira Yesu, no gukomeza iyo nzira nkuko wayimenyesheje, mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe, cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite. Uzazuca uwo mugozi, uzabumboshya umutima, nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukorera. Urandinde Mwami Yesu, ntunganyirize imigambi, niba naniwe urugendo uzanyibutsa urukundo, uti ngwino mwana wanjye, hasigaye umwanya muto, kuko uzahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru. Haleluya. Ndanezerewe cyane, murasuzwa da mwene so umwizerwa Adolphe, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Iyi ndirimbo ya 99 mu ndirimbo z'agakiza, ni indirimbo igaragara muri iki gitabo. Ni izi ndirimbo zaranejeje cyane, ziramfasha, bituma ndetse nifuza kumenya amateka yazo kandi nkayasangiza abandi batandukanye bene data, kubera ko ukurikije izi ndirimbo urayiririmba, zaba ari izo mu gushimisha Imana, yaba ari indirimbo igaragara muri iki gitabo cy'agakiza, uraririmba ukumva ntabwo wayirambirwa, ukumva ni indirimbo zihorana amavuta.
bigatuma umuntu yamenya ngo ubundi aba bazihimbye bari mu yahe mavuta, bari mu kihe gihe babaga bahagaze, kuko indirimbo zitagajuka zihorana amavuta, zihorana rwose umwimerere wazo. Rero numvise kuganira ku mateka yazo ari ibintu byiza kugira ngo natwe bibashe kutwubaka. Ubuhamya utuma umuntu yubakika kandi agakomeza nawe kubona ko atari we wenyine gusa uri mu rugendo, hari abandi batubanjirije kandi abo ngabo bashoje urugendo neza ndetse badusigiye umurage w'irivugabutumwa muri izi ndirimbo. Ibyo rero bituma kumenya amateka yazo nawe hari icyo byakubakaho. Rero iyi ndirimbo yahimbwe n'umukobwa witwa Lina Sandell. Amazina ye yandikwa mu mpine bandika Lina, ariko ubundi ubwo ni Carolina, bandika Lina Sandell. Yavukiye mu gihugu cya Suwede, avuka ku babyeyi witwa Jonas Sandell yari umupasiteri mu itorero ry'abaluteriyani. Mama umubyara yitwa Frederica Ingristrand. Bose bari batuye mu gihugu n'ubundi cya Suwede ni igihugu giherereye mu gace ka Scandinavia, uburayi bw'amajyaruguru. Ka gace ka Scandinavia mu bumenyi bw'isi n'ubundi ni agace kagizwe n'ibihugu nka Norvege, Finland ndetse na Suwede. Rero aho ngaho niho yavukiye. Uyu mudamu yari mu gihugu cy'iwabo n'ubundi amaze kuvuka. Urumva yavukiye mu muryango w'abakristo, avuka mu mwaka w'1832. Avukira ahitwa Isimland muri Suwede, hanyuma atabaruka mu mwaka w'1903. Nanone kandi yatabarutse ari mu mujyi wa Stockholm ni umurwa mukuru wa Suwede, niho yatabarukiye mu mwaka w'1903. Hanyuma uyu mu bwana bwe nk'uko yavukiye mu muryango w'abakristo, birumvikana yakuze n'ubundi yigishwa gusenga abitozwa, ariko ageze ku myaka 5, imyaka akiri muto, yaje kurwara indwara ya paralize. Iyi paralize yayimaranye imyaka myinshi, ndetse aza gukira bigoranye kubera ko abaganga babanje kugerageza kumuvuza. Ababyeyi baramuvuje, hanyuma abaganga baragerageza, birangira n'ubundi indwara ikomeje kwanga, kuko yari paralize, yari yaramuhitamishije umugongo, nyine yari yaragize ikibazo, yari paralize parisiyeri, ariko iza gufata igice cy'umubiri. Hanyuma avuwe biragorana gukira kwe, hanyuma ariko aza kugirirwa umugisha n'Uwiteka. Bivuga ngo gukira kwe kwakize kubw'ibitangaza by'Imana. Bivuga ngo ni gerizo miraculeze. Gerizo miraculeze ni ugukira guturutse ku bitangaza by'Imana. Igihe yari amaze aryamye mu buriri, yakize nyuma y'imyaka 10. Yakize afite imyaka 12. Ni indwara yamufasha akiri muto. Muri bwa buto bwe arihangana, baramuvuza biranga, bibyanze bigeraho noneho agenda bamujyana mu rugo, ariko aza gukira nyine ku bitangaza by'Imana. Nari maze kuvuga ko yakize pari ini maradi miraculeze ku bitangaza by'Imana. Amaze gukira byamuteye guhita yumva nta zindi ku myaka 12 yarazi ubwenge. Yaravuze ngo kuba Imana yonyine gusa inkijije, hanyuma nta yindi Mana nakorera, ahubwo we byamuteye kumva ari imbaraga zo kwizera. Abaganga baragerageje biranga, ababyeyi nabo babona ko birangiye. Ibi byahise bimutera imbaraga zo kurushaho kwizera akiri muto, arushaho no gushaka Imana, arushaho kumva ko Imana yo mu ijuru ari yakwiye kwiringira. Ibyo rero yahise yinjira n'ubundi mu buzima bwa gikristo afite imyaka 12. Ubuzima bwe abwegurira Imana. Uyu Lina Sandell ntabwo yatuje gusa ngo arekeraho, ahubwo yagiye kwiga. Urumva yagiye kwiga nyine nyuma y'uburwayi bwe, ajya kwiga, Imana imugira neza. Arangije amashuri abanza, akomeza kaminuza, kuko yaje no gukora imirimo itandukanye. Yabaye umwanditsi w'ibitabo bitandukanye.
twita écrivain, kuko ari umudamu ubwo ni écrivain, yanditse ibitabo bitandukanye. Aho umwigisha kandi w'iby'iyobokamana, yishe na theologie, yari mu theologienne. Hanyuma kandi ntiyarekeye aho, yari n'umusizi, poetess, yari umusizi w'ibitabo, akandika ibitabo byinshi bitandukanye. Yari kandi nanone yarahugukiye mu kwigisha zaburi, mwita ngo ni psalmiste, yakoraga uwo murimo wo kwigisha ibya zaburi, yakundaga gusoma cyane cyane zaburi. Hanyuma iyo zaburi, nyuma y'ibyo kandi yari n'umuririmbyi waririmbaga indirimbo zo guhimbaza Imana. Urumva yari yibitsemo impano nyinshi zitandukanye, impano zo gukora ibi, yandika ibitabo, birumvikana abasoma ibitabo bitandukanye, ni ibitabo byinshi, akigisha ijambo ry'Imana, akigisha zaburi, akaba n'umuhanzi. Uyu Lina Sandell yaje gukora urugendo ari kumwe na se. Urumva hari ikibazo cya mbere yahuye nacyo kiri muto, ararwara, hanyuma mu burwayi bwe akizwa n'Imana, ariko yongera guhura none n'ikindi kibazo. Yari ari mu rugendo ari kumwe na papa we, bari mu bwato, hanyuma ubwato buza guhura n'umuraba mu nzira, mu bwato barimo hagati. Hanyuma ubwato bwisimbije buza gutuma ise aba ajugunywa mu mazi n'imbaraga z'ubwato zazunguzwaga nyine n'amazi, ajya mu mazi ararohama. Mu maso ye abireba, ise agenda amureba, arapfa. Uyu mupasiteri wakoraga umurimo w'Imana mu itorero ry'abaluteriyani, ubuzima bwe burangiriraho. Ariko uyu Lina Sandell yakomeje kwihangana n'ubundi mu mirimo ye ya buri munsi, yakomeje kwihangana icyo kigeragezo yari ahuye nacyo. Rero yaje gukura, ageze mu myaka y'ubukure, ashakana n'uwitwa Oscar Bell, babyarana umwana umwe. Bashakanye mu 1867 kugeza nyine kugeza atabarutse mu 1903. Rero Lina Sandell mu mirimo yakoraga yandika indirimbo zihimbaza Imana, we ntabwo yashoboye kuziririmba ngo azihe amajwi. Yatewe inkunga n'umwanditsi w'umumizisiye nawe wigishaga ijambo ry'Imana, amutera inkunga, yitwa Oscar Erikson. Amazina y'Igiswede kuyasoma biri bugorane, ariko yitwa Oscar Erikson. Uyu yari umuhanzi, yari umumizisiye, ari umuririmbyi mwiza kandi akaba n'umuvugabutumwa. Hanyuma yagize uruhare mu kuririmba indirimbo ze, kuko Lina Sandell yaririmbye indirimbo zirenga 600. Bivuga ko yaririmbye indirimbo zirenga 650, harimo n'iyi ngiyi ivuga ngo nshatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu. Rero uruhare runini cyane rukomeye Oscar yagiye agaragaza, indirimbo ze akaziririmba mu bitaramo bitandukanye, noneho abantu bakazumva, bakanazimenya, bazimenya. Urumva bikaba nko kwamamaza uyu nguyu mwene data Lina Sandell. Noneho abantu bagashaka kuzimenya. Aho turi ni muri Suwede. Uko rero Oscar yaziririmbaga, ni nako zarushagaho gukundwa, abakunzi baba benshi. Indirimbo ze zikundwa uhereye muri Scandinavia, aho ngaho nyine muri Suwede, zirakomeza muri Norvege, zirakomeza muri Finland, bikomeza no mu Burayi hose, zirahagera, zigera muri Amerika, ndetse ziragenda ngo zigera no muri Australia. Indirimbo ze zirakundwa cyane, noneho bituma ziririmbwa cyane, ngo zari indirimbo ubundi zihimbwe ku buryo bworoshye, ku buryo kuziririmba bitabaga bigoranye. Noneho no kumva melodi yazo ngo yari melodi nziza cyane iryoheye amatwi, bigatuma noneho abantu bakomeza kuziririmba. Rero Oscar nawe mu kuzikoresha kwe byatumaga n'ubundi zikundwa, kuko yari umumizisiye ubisobanukiwe. Ndetse izi ndirimbo zaje gukoreshwa cyane mu gihe cy'ububyutse. Ububyutse bwabaye muri Suwede, abantu barushaho gushaka Imana. Ubwo bubyutse rero bwatumye izo ndirimbo zikoreshwa cyane. Haza kuboneka abiyopoza cyangwa se abashaka kubangamira iri vugabutumwa rishingiye kuri izi ndirimbo.
abo bantu biyopojeho rero baza gushaka kubuza Oscar kumubangamira muri ubwo butumwa cyangwa se ubwo buryo yaririmbagamo indirimbo za Lina Sandell, bamubangamiye ariko mu kumubangamira kugira ngo ntakomeze kuririmba izi ndirimbo. Urumva ni indirimbo nyine zari zikunzwe cyane, wenda birashoboka ko nabo bari bafite indirimbo zidakunzwe, bakabona we arazamuka ararushaho kumenyekana, noneho haboneka abandi bantu kandi nabo bavugaga Imana bashaka kubangamira ko izi ndirimbo zikomeza gukoreshwa cyane mu ivugabutumwa. Noneho biza gutuma umwami wa Suwede ubwe akurikira indirimbo imwe ya Lina Sandell, arayikurikirana yumva aryohewe nayo, noneho arangije ahubwo aho kugira ngo za ndirimbo zihagarare mu gihe abandi babonaga ko nyuma ya bwo wenda zishobora guhagarara, ahubwo umwami wa Suwede aravuga ngo izi ndirimbo ahubwo zikomeze ziririmbwe kuko za ndirimbo ziza cyane zinogeye amatwi abantu bazikunze. N'umwami wa Suwede wari icyo gihe ngo yarusheho kuzikunda, ahubwo babandi bari babangamiye ivugabutumwa urumva ko batari bagifite ijambo, kuko umwami yari yategetse ngo ahubwo indirimbo za uyu mukobwa Lina Sandell zirusheho ziririmbwe cyane kubera ko zari nziza zinogeye amatwi zikunzwe cyane. Rero urumva ko mu by'ukuri nta wabangamira umuntu w'Imana wifuza gukora umurimo kwivugabutumwa. Ntabwo ushobora guhagarika imikorere y'Imana. Imana yashatse gukora n'ubundi irakora. Rero urumva yanyuza mu nzira zitandukanye, yabinyujije mu mwami. Umwami aravuga yumva indirimbo ye, yumvise indirimbo ye, urumva yagize n'amatsiko yo kumenya uwayiririmbye, hanyuma kandi bituma noneho wa muntu w'Imana arushaho kwamamara. Rero igikorwa Oscar aha ni Ferti yakoze, yaje gushimirwa n'uyu Lina Sandell, aramubwira ngo wowe Oscar wakoze igikorwa cyiza kuko watumye indirimbo zanjye zinjira mu mitima y'abantu. Tubishyize muri rw'igifaransa aravuga ngo tu as fait entrer mes cantiques dans le cœur des gens. Urumva ni amagambo meza cyane, watumye indirimbo zo nakunyujije mu butumwa zinjira mu mitima y'abantu batandukanye bafashwa nazo. Kandi koko wumvise n'indirimbo muri izi ndirimbo yahimbye twavuze ko ari nka 600, n'ingi nayo yarimo yo turi kuvuga Amateka ivuga ngo nshatse kugukurikira. Amagambo yayo ngo nshatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro. Ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Arakomeza ngo sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu, cyangwa se ngo shidikanye kugukurikira. Kandi urumva ngo umurimo wanjye n'uwo, urumva nta kindi cyari kumuhagarika. Yahuye na tragedy, yahuye n'ibibazo bibiri. Yahuye n'ubwa mbere n'uburwayi yahuye nabwo bumubera ikibazo, paralize, ariko aza gukira ku buryo bw'igitangaza. Ahura n'ikindi kibazo cy'uko yabuze samuriba. Buriya impanuka yibayeho, iyo umuntu apfushije umuntu yarwaye akabura umuntu yaburwaje arihangana, ariko kuba se yararohamye bari mu rugendo, urumva ko ni ikibazo yahuye nacyo. Rero arushaho kuririmba, arushaho gushaka Imana, ngo mu gihe yagize icyaza kikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite, ni urugendo rwo kujya mu ijuru, uzaza uca uwo mugozi, uzaba umboshye umutima, nezerwa no kubohorwa nkabona uko ngukorera. Arakomeza ngo urandinde Mwami Yesu, ntunganyiriza imigambi dufite ni myinshi, ariko iyobowe n'umwuka w'Imana, iyobowe n'Imana irushaho kugera ku ntego y'urugendo rwacu. Ngo niba naniwe urugendo, reka tujye dutabaza. Nta wundi muntu wadutabara igihe tunaniwe urugendo, kandi ibiduca intege biba bihari. Ngo niba naniwe urugendo uzanyibutsa urukundo rwawe, uti ngwino mwana wanjye, hasigaye umwanya muto, kuko uzahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru. Hari ihumura Imana iduha iyo tuyibwiye kugira ngo idushyigikire. Rero urumva ko uyu muhanzi mu ndirimbo ze zoroshye zifite amagambo ameze gutya zarakunzwe cyane. Hanyuma rero iyo ndirimbo yaje kugera muri Afurika, kubera mu karere k'ibiyaga bigari, izanywe n'abavugabutumwa, kuko ntabwo Lina Sandell ntabwo yageze muri Afurika.
we indirimbo yarahanzwe gusa, ariko bene wabo bahagurukanye ububyutse baza kuvuga ubutumwa muri Afurika y'ibiyaga bigari. Kare k'ibiyaga bigari tuba tuvuga Tanzania, tuba tuvuga u Rwanda, tuba tuvuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tuvuga Burundi, tuvuga aho ngaho niho baje. Muri ako karere k'ibiyaga bigari abantu bazanye ubutumwa bwiza, cyane cyane baje baturuka muri Suwede. Bahageze rero urumva bazanaga na za ndirimbo zakunzwe iwabo bakazikundisha aho babwirizaga ubutumwa. Rero yaje kugera mu karere k'ibiyaga bigari, iza ihindurwa bwa mbere ishyirwa mu rurimi rw'igiswahili. Turayisanga nyine mu gitabo cy'indirimbo z'agakiza. Ni indirimbo ya 28, ndetse siyo yonyine gusa irimo mu ndirimbo ze, kuko harimo n'indirimbo ya 29 mu ndirimbo za nyimbo za wokovu, hakamo n'indirimbo ya 76. Izo ni indirimbo za Lina Sandell zo zabashije kugezwa no muri Afurika. Hari n'izindi nyinshi zitandukanye ko twabonye kari nka 350. Rero iyo ndirimbo ni indirimbo ya 28 mu ndirimbo z'agakiza muri nyimbo za wokovu. Naho twayiririmba kugira ngo tuze kumenya uko yageze mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Reka turirimbeho gato ku Giswahili. Ninataka kufuata wewe Yesu siku zote, kiwa katika furaha au shida na udhia, uliponitangulia ninakuja nyuma mbio, ninajua ni karibu kuwasili kuko kwako, haifai niulize Bwana unakwenda wapi, au kwa kusita sita kuishika njia yuko. Kweli hapa kazi moja, kufuata wewe mbio, kwenda njia ile moja wewe unionyeshayo. Bwana Yesu unilinde, uhifadhi nia yangu, nikichoka kwa safari nongoneza kwa upendo. Mwana umutoto wangu, uniandamie punde, utapumuzika sana tena kwangu uko juu. Haleluya. Kuko uzahozwa ibyo byose ugeze wanjye mu ijuru. Iyi ndirimbo rero nk'uko twabivuze muri video yacu tuvuga ku ndirimbo ya 28, ni indirimbo igaragara muri nyimbo za wokovu yashyizwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda na Pasiteri Senzige Zakari, umupasiteri wakoreye umurimo w'Imana w'ivugabutumwa mu itorero rya Pentecote mu Rwanda ADPR. Kandi uyu yavutse mu 1926 aza gutabaruka muri 2009. Uyu rero wavukiye Igihundwe mu karere ka Rusizi, akaba naho atabarukira, ndetse n'imva ye rwose igaragara ku hariya Igihundwe, kuko yakoze umurimo ukomeye wo kuduhindura indirimbo azikura mu Giswahili azishyira mu Kinyarwanda. Niwe wahinduye n'ubundi izi ndirimbo 110 azikura mu Giswahili azishyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda zitwa indirimbo z'agakiza. Nuko rero iyo ndirimbo yatugezeho uyu munsi tukaba tuyiririmba. Ikindi nababwira nuko uyu mwene data Lina Sandell yakundaga Zaburi cyane, yakundaga gusoma Zaburi yakundaga ni Zaburi ya 46. Urumva yari umupisalmiste, yakundaga mbese gusoma Zaburi no kuyigishaho. Rero Zaburi y'umwihariko yagaragaye ko akunda cyane ni Zaburi ya 46. Ni Zaburi ya bene Kora,
ntabwo turi buyisome yose, cyakora dusoma umurongo wa 2 n'uwa 3 ndetse n'uwa 4, hanyuma ubundi dushima Imana yuko yabanye natwe. Imana niyo buhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya n'aho isi yahinduka, n'aho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengeri, n'aho amazi yaho yahorera akibirindura, n'aho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Iyi Zaburi ngo yarayikundaga cyane. Urumva amagambo arimo, yabonye ko nyuma y'ibibazo yahuye nabyo mu buzima butandukanye bwo kuba yararwaye, kandi birumvikana bavuga amakuru make umuntu aba yanyuzemo, ariko ubwo ni ibirusha ibindi kuremera. Baravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu kandi ni imbaraga zacu. Haleluya! Kandi koko nibyo, Imana niyo buhungiro bwacu, nta handi hantu twabona ubuhungiro keretse gusa mu Mana honyine. Iyo umuntu agiye kwa bene wabo bamubwira n'ibibazo bafite. Iyo umuntu avuze ngo ngiye mu isi, asanga isi nayo imeze nka yanka itera umugeri, umuntu ajya kubona amata bimugoye. Ariko iyo ugize umugisha ukagira icyo ufatisha, uravuga uti Uwiteka we niwo mpaye uyu mugisha. Rero Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka, haba mu byago haba mu makuba. Nicyo gituma ngo tudakwiye gutinya ikintu na kimwe, n'aho isi yahinduka. Kandi isi koko irahinduka. Aho wari wiringiye imibereho ukabona birahindutse, birakwiye ko dukomeza kwiringira Imana yacu kuko ariyo buhungiro bufatika. Iyi ndirimbo turirimbye hano ikwiye kutwubaka, idukomeza tumenya yuko nta kintu na kimwe gikwiye kubangamira urugendo dufite, ahubwo tugatabaza Imana kugira ngo dutabare, kugira ngo tuzanezerwe. Aho tubona yuko ngo urandinde Mwami Yesu, untunganyirize imigambi, kandi mu gihe naniwe urugendo uzanyibutse urukundo, kugira ngo nzabane nawe mu ijuru. Ngo kuko uzahozwa imibabaro yose uhura nayo, ibibazo uhura nabyo, amarira warize, uzabihozwa ugeze wanjye mu ijuru. Iyi ni intego nze dukwiye gufatira hamwe twese, kuko ubuzima dusohoyemo bwo muri iyi minsi biragaragara ko bukomeye kubunyuramo, ariko nubwo bukomeye, ubugingo bwacu bukwiye gukomeza kurindirwa mu Mwami wacu, tukabuhisha mu Mana. Ukavuga ngo Uwiteka we unyimane unkomeze mu gihe jyewe naniwe urugendo.